Yego yego turabakiriye bashitse bakuru kuri satellite zaruda mutubwire amateka muzi y'u Rwanda mubaho muri leta zunzu mwese America ameza namabi ibitabo byaranditswe aho muri America mu Bwongereza mu Bufaransa no mu Bubiligi no mu Butaliyano no mu Budage uko amateka y'u Rwanda yarameze uko ameze makaringa ngaji abakoloni b'abanyaburayi bataraza no ku ngoma y'Abarabu ubwo bacakazaga abirabura abanyarwanda ku bw'umwihariko abami n'abatware bafatanyije n'Abarabu mu gucuruza abacakara abantu babakene ni ukuvuga no gutangira kwiga amashuri ariyo yose ha higaga abana bibwami abami n'abatware no kuvuga umwami kazi n'imiryango bakomokamo inshuti zabo hafi abo hafi nibo hafi na hafi nibo bigaga gusa ariko mbari ntibigaga no kuvuga babaga ku butegetsi nibo bigaga abana babo nibo bashirwaga mu mashuri kwiga gusoma no kwandika bitangiye mu Rwanda byatangiranye na bamwe abandi haba mu miji haba mu murwa haba mu byaro muri macyo byari yabamwe noneho uzingurura icyo kizingo cy'amateka y'abana babatware tuguhaye ikaze topista Washington DC aho ngaho muri Amerika ndabona uvuye muri New York. Amateka yari kwandikwa bakarihirira bose abana bose b'ingeri zose bakajya mu mashuri higaga bamwe gusa sobanura iyo ngingo amateka nayo buravuga yego nta muntu wigeze ajya ku ishuri higaga abatutsi gusa ku gihe cy'ubwami akosa akarengane abantu bose baraba guhinga no kujya kuragira inka no kujya korora no kujya kwinjira abana ntibyatumye hakira bamwe abandi bagakena Repubulika y'u Rwanda bakayibana n'abandi bose bakurikiye mbonye umutwa akayibanda na habyara ingoma ya Kalimunda nibo batangiye bajya mu mashuri buke buke nyuma barafatisha ce yego mu mpera zihirima n'isenyuka ry'ingoma karinga nganji yabega n'abanyiginya ingoma nyiginya n'inyega ihirimanga isenyuka basubiranye mu kunambara yo ku rutsunsu mu Rwanda yabaye karundura yego kugeza isaha nyina n'umugihugu nta muntu wiga niyarangije ntagabona akazi amateka noneho yisubiyemo noneho babaye nk'abatera intambwe kuri Repubulika ya mbere n'iya kabiri kwiga noneho n'iya gatatu bakiga ariko hakavukamo ikibazo cyo kutabona imirimo no kutahabwa serivisi zimwe na zimwe ugasanga umuntu baranamureba gihagararo kuri abo bake bize mwenende za na CV bareba mwirondoro uherekeza ibaruwa siko na nyoko ari uyu n'uyu n'uyu isaba akazi ni serivisi washakaga bakakuha ntibishobotse ntibikunze ntabwo ni ibyo bintu byagaragaje mu gihugu cyacu ibya kera rero wajya ngo byari kwe nandi batiga abandi bigira muri amahanga bugiye kuza kompyuta zabo kandi bamuke basubo bari kwandika amateka y'impande zombi bo banditse n'abanditsi banditse amateka y'uruhande rumwe y'ibibi gusa by'amateka y'u Rwanda ntibigeze yabamukeba impande zombi amateka meza n'amateka mabi yaba ku ngoma Karinga Nganji yategetse u Rwanda imyaka 1650 cyangwa yaba leta ya Kalimunda ibyiza n'ibibi yakoze none n'FPR inkotanyi ibyiza n'ibibi yaba yarakoze amateka bashakwa ukora impande zose hafatwe n'umwanzuro ntabwo rekwe amateka uko ameze meza cyangwa mabi ariko yose abe mabi abe meza aba ari amateka ya bene gihugu y'igihugu yego kizira kugoreka amateka abo witwa
yego tudakora cyane kandi abahutu nibo babaga basirikare b'igihugu cyane ingabo z'igihugu zirwana aho rukomeye rwo kose ari abanyamabanga bibwa ibitero byose u Rwanda rwagabaga umwana w'umwami zabo umwami avuka ni mbuto nibo no kuvuga bazirwana abanyamabanga bibwami abo babasangwa butaka bakababwira ikivugo babitaga abiru mu kinyarwanda u Rwanda ruratera iruterwa mu mitwe itandukanye abandi bo abami bagatera bazikobagomba kuzana intsinzi batayizana bakibonera ngabo ntibikoragaho ntibagorwaga ngo bajye mu mvune za gisirikare bo ibintu byose barabibatunganyirizaga kubatekera kubakarabya kubahingira kubasarurira kubakamira kubaragirira n'ibindi byinshi cyane abo ngabo nisabaga muri za nine ngo mu Rwanda nene n'ubuze ngo ni ishuri Niriri mu Rwanda. Yego. Niba mwanza na kosha kuno wongira. Yego. Na kosha kora za Burusi. Na pasiporo. Na rise pas. Na nguzanyo. Banabona mu gihugu. Mu mabanki. Zina bizo batarangiza. Yego. Na baraje batabona akazi. Niko bimeze kuri tele. Iryo ni vangu. Iyo miryango izasigara inyuma kubera yasubizwe inyuma n'abakayiteje imbere izakena ntizatera imbere banyarwanda bana b'abakene barirwariza bazagwingira mu bukire no mu bwenge no mu iterambere ntakurogoye ngo nuva ku murongo uri ku murongo yego yego kambe uwo mukuye ku murongo none kwikomereze dukomeze muri Amerika biba bikaze ndabizi bikuzonga utanahigwa kubera wowe umutoki wemewe amateka y'u Rwanda naho abahigwa bo bagowe cyane iby'akarusho batakwiga bakagwingira bakadindizwa mu mashuri ni bibi cyane ariko nabiga saba bose nabwo nababamwe kubukoroni nyarwanda bwari bwarakoronije abanyarwanda n'abanyarwanda kazi yego kadusoze
gikoroni cya koroje se abanyarwanda ingoma ya cyami yego turabakiriye bashitse bakuru.